Buravan, umuhanzi wakunzwe na benshi cyane, akaba yarakoze akazi ka karyarugo cyangwa se bodyguard, akazi ka karyasi mu rugo. Hano Kicukiro niho yakoreye akazi, niho yagatangiye akora akazi ko mu rugo. Ejo nzabagezaho amateka ye birambuye, uko yavutse, ababyeyi be, amateka ye, ese YouTube channel ye imuhemba angahe, ahembwa angahe? Munyandikire muri comment ibyifuzo n'ibitekerezo n'abasogongeza kugira ngo ejo nzabigereho birambuye, muhari, muri hafi, mwiteguye, maze ubundi mbahe amateka y'aba bantu. Ese uyu muhanzi ni muntu ki? Ni muntu ki? Ushobora kuba uri umufana we, umukurikirana, utazi ubuzima yanyuzemo. Igihe ntabwo kirarangira, nawe birashoboka yuko waba uri gukora akazi ka karyarugo cyangwa se akandi kazi kose, yaba igifundi n'ikiyede, ariko uyu munsi wa none, kubera nta muntu wemera ko akandagira inzozi zawe, amafaranga make ukorera ukayazigama, bikarangira uhindutse undi muntu wundi. Umuntu niwe ubwe wenyine wihindura umuntu wa nyawe, umuntu we ashaka kuba we, akiha agaciro. Mbere y'uko uha agaciro abandi, banza wihe agaciro. Niba wageze hano ku muyoboro bwa mbere, kora subscribe. Uramenya utagenda umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bitigijwe.